murakoze n'umukino twateguye mu buryo budasanzwe kuko twitoje kabiri kubona kwanza n'umwanya wo guhuza abakinnyi ntabwo byari byoroshye ariko kuba ubuyobozi bwarabashije guhuza abantu bahungu byadufashije cyane kuko twakinnye turi alaise twakinnye turi sans pression niyo mpamvu twabashije gukina match nziza niki mwarushije police police yiteguye police yakoze rokare police iri stable kubarusha bon urebye twebwe twakinnye match na pressure yari irimo twakinnye match turi alaise dutsindwa ariko ikintu cya mbere twaganirije abakinnyi tuvuga ko Rayon Sports iteka ihora ku bikombe twifuzaga yuko dukurishema kuri match y'uyu munsi twifuzaga yuko dutsinda kuko ikipe yari iri sude uzi ikipe iri gukina sans pression ikina neza kuko twakinnye twababwiye nta kibazo mwebwe mugende mukine mwirekure ariko n'umwaka utarabaye mwiza muri rusange nubwo musoje mubona umwanya wa gatatu mu gikombe cy'igihugu naga ari byo mwifuzaga ndabami iyi kipe umaze kuyimenyera uyibaye mu imyaka myinshi yabuze ikise zo mu gikombe bon ni probleme ziri interne ni probleme ziri interne nuko bitakunze saison kandi n'abakinnyi twari dufite kubahuza ntabwo byari byoroshye ko byasabaga yuko umuntu ababa hafi kubaganiriza cyane nicyo kintu cyaburaga no kwitwara neza na mpamvu kuko iyo habayemo defaite kuko ekipe ya Rayon Sports ni ekipe ya pression iyo nta resultat iteka ikipe bakeneye resultat iyo nta resultat urumva nawe ko icyo gihe ikibazo cyita kiba ku mutoza niyo mpamvu habayemo impinduka nyinshi cyane ku byerekeranye na staff technique akazoza kanjye ngiye nka Romami nari mfite contrat 2 ans imyaka ibiri nari nsigaje umwaka umwe ariko bitewe na situation ubuyobozi bwamaze gushaka yindi staff Romami kuri ubu ngubu ntegereje yuko tugomba kwicara hamwe n'ubuyobozi turebe icyo tugomba gukora hanyuma Romami nibwo ahantu ndi bufate icyemezo cyo kumenya ahantu Romami agomba kwerekeza oya nago naganira na indi staff kuko nanjye ndabyumva kuko na mbere yuko dukina iyi match twicaranye n'ubuyobozi ubuyobozi turuganira ibyo twaganiriye n'ubuyobozi burambwira ko bugomba kuzavugana na staff ndababwira oya mwe mureke kuko nago kuko staff yaje ifite abatoza babo ari nimba nta mwanya nta kibazo ngomba kujya gushakira handi ariko biturutse ku bwumvikane buzaba buhuri hagati yanjye na equipe. Murakoze namwe.